Amahoro ava ku Mana Data wa twese abane namwe mu izina rya Yesu. Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign mu gitegurwa kandi mu kukigezwaho n'intumwa Leopold Simon. Ni ikiganiro mugezwaho umunsi ku munsi wadukurikirana kandi ku mbuga nkoranyambaga arimo urukuta rwa Facebook Apostle Leopold Simon, urupapuro rwa Facebook ariyo page Healing Jesus Campaign, YouTube Dynamic TV. Hari ikibazo cyangwa ukeneye ubufasha bw'amasengesho watwandikira kuri WhatsApp nimero guteranya 257 38 39 235, cyangwa guteranya 254 73 693 577 57. Karibu, Imana iguhe umugisha. Uyu munsi tugeze kuri episode ya 22. Dufise ijambo ryo guhamya. Uruko dutangurana ijambo ryo guhamya. Urabizi umuntu ashobora kuba kure y'ibyo ahamya. Imana ishimwe cyane. Umuntu ashobora kuba kure y'ibyo ahamya. Ibyo uhamya, ibyo watura, bigaragaza kwizera kwawe kandi bigaragaza uwo uriwe mu buzima bwawe. Ni byiza ko ufite ijambo ryo guhamya mu buzima bwawe mu izina rya Yesu. Uyu munsi wa none tugiye gufatanya kwatura aya magambo mu izina rya Yesu. Urafatanye nanjye uhamye kandi wature ibyo wizera kandi wemera mu buzima bwawe. Niba utanabyizera uze ubyemere, ariko ugomba kumenya uwo uriwe mu izina rya Yesu. Atura uti ndi umunyamugisha, ndutera imbere, ndi umutsinzi, naracunguwe, narababariwe, ndi muzima, ndi umunyemano, ndi uhanga udushya, ndi umushizi w'amanga, ndi uw'igikundiro, ndatuje, ndashikamye, ndashoboye, ndashishikara, ndi uw'igiciro, narabohowe, ndi uwiyemeje, mfise byose, ndi umunyembaraga, narasizwe, naratoranijwe, narahamagawe, naratsindanishirijwe, nahawe ubwiza, ndemewe kandi mu buryo buhamye. Ntabwo ari impuzandengo, sindu w'inyuma, ndi umwana w'Imana isumba byose, ndi uwo naremewe kuba mu izina rya Yesu. Amen. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Kuko nabwe tugeze kuri episode ya 22, turavuga icyo turi cyo muri Kristo Yesu. Icyo Imana yatugize cyo muri Kristo Yesu. Tumaze iminsi tubabwira Abrahamu, tubabwira ko turi urubyaro rwa Abrahamu. Iyo tugeze ikirenge mu cya Abrahamu, iyo twizeye nk'uko Abrahamu yizeye, Abrahamu yizeye Imana, bimuhanirizwa no gukiranuka cyangwa se kugororoka. Rero Abrahamu ntabwo yigeze aba munsi y'amategeko. Icyazanye Yesu Kristo, yaje kudusubiza muri wa murongo wa Abrahamu, muri wa murage wo kuba abizera, abantu batagengwa n'amategeko. Abizera bari munsi uburongozi bw'umwuka w'Imana, cyangwa se munsi uburongozi bw'umwuka wera. Abrahamu nuwo, urubyaro rwe rugomba kuba rwizera, rero rukaba munsi uburongozi bw'umwuka wera. Imana ishimwe cyane. Turasoma Abanyefeso igice cya mbere umurongo wa gatatu. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo lase iragahezagirwa, yaduhezagiye imihezagiro yose imwemu ahantu ho mu ijuru muri Kristo Yesu. Bibiliya y'Ikirundi ni kuvuga yavuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo nase iragahezagirwa, yaduhezagiye imihezagiro yose imwemu ahantu ho mu ijuru muri Kristo Yesu. Imana tumaze kwinjira muri Kristo Yesu, yaduhezagiye imihezagiro yose imwemu ahantu ho mu ijuru muri Kristo Yesu. Umva, tuhezagirirwa muri Kristo Yesu. Ni ukuvuga ngo muri rya jambo Imana yabwiye Aburahamu ngo kandi imiryango yose mu isi izahererwa umugisha muri wowe. Muri rwa rubyaro rwa Aburahamu niho hakomotse Yesu Kristo. Noneho rero ubwo ngubwo hariho urubyaro rwa Aburahamu mu buryo bw'inyama n'amaraso, hakaza urubyaro rwa Aburahamu mu buryo bwo kwizera. Twebwe ntabwo turi urubyaro rwa Aburahamu mu buryo bw'inyama n'amaraso, ariko turi urubyaro rwa Aburahamu kubwo kwizera. Duhezagirwa muri Aburahamu biciye muri Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane.
cyane. Imiryango yose mu isi izahererwa umugisha muri wowe. Imana ishimwe Yonase, Imana umwami wa Yesu Kristo ari yose iragahezagirwa. Yezagira imihezagiro simwe mu ahantu mu ijuru muri Kristo. Yero icyo turi cyo muri Kristo Yesu tukiba tubiheshejwe no kwizera. Kwizera Kristo hariho imigisha y'imwemu ya ihabwa abizeye muri Kristo Yesu. Iravuga ngo imigisha iri mu mwemu kandi ahantu ho mu ijuru. Ariko imigisha iyo wizeye ishobora guhinduka ibifatika. Imana ishimwe cyane. Kuko imigisha ni bifatika, imigisha y'imwemu. Imigisha ni ikintu gifatika, ni ikintu kigaragara, ni ikintu kiboneka. Nibwo Abrahamu Bibiliya ibivuga neza mu itangiriro 15 umurongo wa 34 umugaragu wa Abrahamu abivuga neza itangiriro 24 umurongo wa 34 Bibiliya ivuga neza ati nje ndi umuntu wa Abrahamu kandi uhorahaye databuja umugisha mwishi. Imana ishimwe. Uyu mugabo abishingina ati nje ndi umuntu wa Abrahamu kandi uhoraho yahaye databuja umugisha mwishi. Ahinduka uhambaye. Ndashaka kubwira ko umugisha atari imwemu, umugisha ni bifatika kandi umugisha ushobora kuguhindura ibifatika. Bya bintu Imana yaguhaye, bya bintu bifatika nibyo biguhindura uhambaye, nibyo bituma umuntu abuhambaye cyangwa se akaba umuntu ukomeye. Ngo kandi yamuhaye imikuku n'amasho n'amafeza. Iki ni ikimenyetso cy'uko umugisha atari umwuka, ahuko ari ibintu bifatika. Rero duhererwa umugisha mu mwuka ariko tukawuzana ugahinduka ibifatika. Wa mugisha ugahinduka imikuku, amasho, amafeza n'amazabu n'amatunga n'abantu y'abantu b'abahungu n'abakobwa n'ingamiya n'indogoba. Muri iki gihe bigahinduka amatungo, bigahinduka imiduga, bigahinduka amazu, bigahinduka amafaranga, bigahinduka ubutunzi bufatika. Umugisha ni ubutunzi bufatika. Imana ishimwe cyane. Umugisha ni ubutunzi bufatika. Umugisha ni amagara mazima. Umugisha ni ugukomera. Imana ishimwe cyane. Tubihererwa mu mwuka ariko umugisha urafatika. Ni ikintu kigaragara, ni ikintu gisho kuba proved. Umuntu akavuga ngo uriya muntu yahawe umugisha. Imana ishimwe cyane. Rero umugisha uraboneka ku maso. Imana ishimwe. Naho ari twahawe umugisha tuhabwa mu isi mwemu tubihereye muri Kristo Yesu. Ariko umugisha ni ikintu gifatika, umugisha ni ikintu kigaragara, umugisha ni ikintu kibonwa n'amaso ya buri muntu wese. Nicyo ngomba kukubwira uyu munsi none n'iki rero. Ni kumenya yuko hari imigisha waherewe muri Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane. Noneho icyo bisabwa ni iki? Bisabwa kwemera kwakira uwo mugisha twahawe. Twamaze kuhabwa, ahuko igikenewe ni ukwakira. Ejo tuzakomeza episode ya 23 tukubwira uburyo umugisha wakirwa. Imana ishimwe cyane. Umugisha urakirwa. Haleluya. Umugisha urakirwa. Tuzakubwira uburyo rero umugisha wakirwa mu izina rya Yesu. Imana ikumere umugisha kandi kuzigame, ugire umunsi mwiza mu izina rya Yesu. Hamwe na kwa kwizera ushobora gufatanya nanjye gusoza usenga ukavuga uti ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose kubaho kwanjye, nanjye nzaba mu nzu y'Imana ubuzima bwanjye bwose mu izina rya Yesu. Amen. Uwiteka gumugisha kuzigame, akumurikishirize maso, akugire neza, akurebe neza, aguha amahoro mu izina rya Yesu. Amen. Shalom.